Sheri wandakaje uyu munsi wandakabisa ukuntu wandakaje iwana byatumye nibyo nari bukore byose mbyihorera ndagutegereje ndakubuze ngahibaze nawe igihe nategereje guhera mu gitondo ntegereje ndakubura byakabaye nakabaye umuntu wa mbere gusanganira ahubwo ubwo nta wabishatse nyine ubwo niko byagenze utabishaka nta nagwa atariko mukomere byakabaye ngombwa uwo mwana akaba ari nje umuterura aho bwa mbere inaha ariko uwo mugisha wawe nyine so nushaka umugumane tu nta birenze